DJ Brianne, fati jambo. Tona. Mwiriwe. Mwiriwe. Shamana yanjye umva mubwire nje kuri space ariko buri muntu hano baje kuvuga ukuntu byumva ariko namwe mufata mu gashekereza uzi ko umuntu bamuri kuvuga ajya ngo ni umwana w'imyaka 2 uravuga nde Debeni reka buretse nimwe mwabizanye ureka buri muntu nimo nago hano kuri space umuntu azajya azanga avuge kuberako ngo mushaka kumva ibintu abari ko umuntu abivuga reka nge nkubaze mani twese twese turi abantu ntabwo ngenje kuvugira melody sibyo mama ari space nzi umusumwe tuzakora ntabwo ngenje kuvugira melody muri rusange sibyo ariko ngewe ndeka nkubwiza ukuri nimba watumyeho umuntu cyangwa uzi ko umuntu ari buze kukureba sibyo uwo muntu agahaguruka havuye ibyo bya PlayStation sibyo bro iyo ni imikino ihoraho izahoraho ni imikino idahinduka ni imikino uwana urekanejuka iyo championa nta uri bubahembe ngo mwayikinye ni PlayStation nyine ni imikino ituma umuntu aruka mu mutwe reka buretse machadi urongera gufungura inosaka mu manuri sorry ndakumanuye ngiye ndashaka kubaza Brianne ikibazo kimwe urambaza iki wowe narangije kuvuga mbere yo kumbaza yego reka yambere vuga nyine tukubaza kizi niba udashaka ko tukubaza none surambaza narangije kuvuga ubu wamenye mbaza iki nicyo nini nange nibyo nasabaga nurangiza kuvuga ho mora rwose okay nsoje kuvuga nari bumbaze shu ariko ubu nta kintu ufite cyo kumbaza nago naguca mwizo ya nibyo navugaga nange urakoze uri kumva the beni yaraje asaba imbabazi ni n'umutima mwiza ni n'ubupfura ati kamera ndeba ni yihe ati ngiye nkunda PlayStation sibyo mane nago twese twakoze izo PlayStation tuziza arabantu bakuze bibabariye wabashaka ibintu by'akazi pe no kuba kandi na wayikunda nago umuntu yamuveba kuko buri muntu agira ikintu akunda mu buzima ariko bro umuntu umufitanye projet urabizi neza kaje kukureba urabizi neza yuko aje kukureba urangije arahageze aricaye aragutegereje bro arinza atamutavuganye ngo uri kuri PlayStation namwe mujye mushyira ibintu mu gaciro uwo muntu kereka niba yaraje batabivuganye akaba yaramwituyeho iyo game bayitangiye kandi bari buyirangiza akaba yaramutunguye ibyo birumvikana ariko nimba yarazi neza yukaza kumureba n'umuntu bari bukorane projet umuntu akarinda atanguri kuri PlayStation mujye mushyiramo namwe kubahana simbo niko sa rero buretse nago mbona niko sa Brice yakoze kuba yaravuze ati ngewe numva yuko akazi ariko kakagombye kuza mbere y'imikino ikosa mu mushinja riri sinzi umuntu jana aravuga ngo umuntu ugenda ngakicarana ngo n'abayobozi none se kwicarana n'abayobozi bivuze yuko avuye kuri no mihanda yanyu cyangwa no mihanda yanyu nago Genda gache. Uretse tuge kankubaze Brianne. Sibyo. Kafa uretse abanza ngamubaza. Uretse gatu dani mani kigiganza na gwijambo. Brianne, ndashaka kukubaza. Yego. Ndashaka kukubaza. Turakosa. Cyane. The Ben hariya yasabaga imbabazi avuga ko yakoshije. Ibyo yarengejeho. Ibyo yarengejeho, bro, gusaba imbabazi ni ubutwari, ni n'umutima umenetse. Kuki yongeye akavuga ati yasabaga imbabazi akongera akavuga ngo kamera ndeba ni iyihe? Ngo ngiye nkunda PlayStation. Ngo rero ngashobora ngo kuba yaraje. No. Hari umutima twatangiye. Uretse gato mbere ko no turagakina tena. Ntitwitwara muri context dushaka. Niko yavuze ibyo yarabivuze. Abantu kareka akabanza akavuga. Ndanabyuba ariko bro yasabye imbabazi pe byari byiza nk'umuntu mukuru kuza akavuga ati mu byukuri niba byaramubabaje sorry ambabarire anyihanganire rwose pe ibyo byari bihagije ati kamera ndeba ni iyihe iyo ni nko kuvuga ati icyitonderwa murebe cyane kamera ngomba kureba njyewe nkunda
PlayStation. Ashobora kuba yaraje ari championa twatangiye na Zizo kandi tugomba kurangiza. Bro ibyo bintu birutisha umuntu waje kureba ubizi kandi mufitanye project. Guys namwe mujye mushyira mu gaciro. No. Aho ngaho rero dushobora bagakine tukwe tukwa narakumvise nabi uretse gato ariko se vodika mwaduhaye ijambo natwe uretse Dani hangane gato Brianne aha ngaha The Ben yaravuze ngo melody imbere ya kamera ariko barongera bakadukinira aho ngumva ikintu The Ben yavuze agaya melody nange numva icyo kintu niki ibi byo yarahemutse rwose pe yarakosheje nange ari nge uje kugusura ukandutisha PlayStation guys nubwo ntaba ntagonda twaba dufitanye ari ukuza kugusura gusa nago natanezerewe aho mvuga ikintu yavuze yaravuze ati nge sinarinzi yuko melody twahuriye muri backstage bari hanze ati nge muramutsa narimo mubwira ni kuhaje narimo mubwira ni ewana kipira puri kumva ati niyo magambo namuhobe ndi kumubwira ati nyuma natunguwe no kubona nyina we yarabifashe nkaho ngo namufashe nkamukomeza ibyo byo rwose pe mane nange ndu muntu narabyumvishije ko yakosheje kandi rwose ibintu The Ben yararimo aramubwira mane nundi muntu kundi yumufasha ukamuhobera ukamubwira ibyo bintu nyina wuba wumva biri ku mutima kandi koko The Ben agira urukundo reka tugaruke kuri PlayStation ariko PlayStation ma ass bro uburetse gato twese niba umuntu yarabwiye nibyo nababwiye ku buryo se nka DJ Brian ambwira PlayStation akabyumva ku buryo se njyewe naza reka sobanure Brian akantu kamwe ikintu cya mbere Ben na melody ntago ari korali ngo bagombaga gufatira record icyarimwe icyo nicyo cya mbere nabasha kubwira Ben ntago yakinanaga PlayStation n'umu producer nago yari yafashe producer ngo bakinane PlayStation ku buryo atabasha kujya ku recording melody ndashaka usubiremo ibintu Ben yasobanuye neza sibyo yego wenda ari guha umwanya wenda PlayStation yego iyo yego se kuri kuyivuga ngo yego esiyo yego kuri kwivuga gutyo da yego tega amatwi maze nkubwire kamaze kugira ngo byumve neza nyine kamaze nkubwire neza icyambere nago yakinaga n'umu producer cya kabiri ntabwo ari korali ngo bagombaga gufatira amajwi icyarimwe ikindi cya gatatu Ben yaravuze ngo yo wizeye umuhanzi iyo umuntu agiye gukora n'umuhanzi yizeye abashaka kugira ngo amuhe space akore ibintu bye nyine yivaneyo like avaneyo like ikintu cyose afite muri we tu agikore neza no n'undi najya akenshi niko bakuba recording amakorabosi urumva cyane yego ko waduha recording yego ko wari wa recording aho sindirimbo Brian yego ntabwo naririmbye ko ushaka kumfata nkaho nari umuhanzi wiyami okay ntabwo narinzi kuri umuhanzi ariko icyo nkubwira sibyo icyo nkubwira okay fine uri umuhanzi ariko icyo nkubwira yuje akenshi ama featurings ba recording muri vibe FG urumva cyane cyane usko ushobora no gukora record ku muntu mutaranahura sibyo ukazi ariko da watambikiriye ntago aribyo turi kuvuga ariko da turi kuvuga nanjye ndi kubyumva buretse ibyo uri kuvuga oya buretse gatoya ibyo uri kuvuga mana nje ndi kukumva pe sibyo kuba batari codingira rimwe ikindi kuba atari yatwaye mu producer ndanga bari gukina na game ariko bro reka nkubwire mbabara wumva icyo nje ndi kuvuga umusa reka tureka no kubishyira muri studio nago The Ben yazaje kureba uwo muntu yazaje nako Brice yazaje kureba The Ben nkuko bari bafitanye gahunda bro hari ikintu cyo guha umuntu agaciro maniga ntabwo twese twakureye muri ibyo bi PlayStation cyangwa se dukina izo PlayStation hari uretse nyine ntabwo ni spesifikere kumwe ngo ni hazamo kanyazi ka wa muntu cyane rwose ariko ubwo abitandukanye n'akazi ariko ntabwo ni erega njye no muri kuvuga ngo nago Brice Godfather. Ntago twavuga. Umva ukuru bimeze. Umva Brian one more time. Umva Dani. Da. Godfather. Dani avukana na Ben. Murekera gukomeza gutuka Bruce Melody nkuko mwabikoze ejo bundi. Umva rero.
Nkunda Beni aba bahanzi bose ndabakubwira ariko ejo bundi yarakubwira nawe ndakuzura agacakura kuko uri gushyigikira interview ya yisohoreye ubwe kugitiki tugende gake ya umva Beni yahemukiwe n'aba banyamakuru niri ya timu yiwe naranayigaye cyane uyu Dan uri kuvuga vukana na baravukana yego mama none se kuvukana nawe wese gato aramaze umva rindira hano Dan kuko namwe ne wabagira mama umva none se ntabwo ngende ndi mu byara wa Meredith umva ehe nta kibazo nawe mu byara wa Meredith ntacyo nyine umva kuri iyi kiro kuri ibintu byiri ya Meredith umva ko nubimeze kazi ni we wowe uri kazi ni wisi yose umva Godfather icyo nabonye waje gupfa kuvuga utarumvise interview ya The Ben abivugana kaminura muhini uzi kinyarwanda bro ni kamera ndeba ko ni kamera ndi kureba umva ukuntu yabivuze ngo keretse n'imbere asanze ngo gena sizumake twariho itararangira alors yaravuze ngo ashobora kuba yageze ngo kugera hageze hari championat twatangiye na zizu kuri ibi bintu bya championat bazi kuvugiramo biragoye oya umva gato Godfa umva gato njewe Melody hari ibyo ntajya numvikanaho nawe rwose na team yirabizi n'abantu bose barabizi ariko kuri ishuro y'iriya mikino hano Ben yarakabije nari urakoze cyane yarari kumwe n'abanyamakuru buretse yarari kumwe na team nayo nafata nk'ibigoryi I'm very sorry kuvuga gutyo kwemerera The Ben akajya gusohoka avuga bene kari akaje niba bari hariya noneho n'amashusha asa nabi ikintu imbabazi bikarangira koko buretse gato iyasaba imbabazi bikarangira akareka kujya kwihenura ku wundi mwana koko kuko yaraje kumureba ngo bakore wowe Dan uratinyutse ngo nta bahanzi bahuriye muri studio nta nisoni ufite Mani sonu fite. Urete mbabili kinu chingi. Izi ni ingaruka. Urete gato. Izi ni ingaruka. Beni ya gomba. Urete gato. Kukari kumge na Melody. Aka na muhana. Iki ni kibazo chaba. Na mu mbili jo. Kabari ni mhambe. Kukasima. Atabari. Urete gato. Uwa gato. Ubu no kufuga yuko timu. Lero ya abana. Mu mbili jo na abana. Bataku ze izo PlayStation. Tuzi wona. Ubu no kumge kubigenzi. Suko. Abari kumge kubigenzi. Ina na mwanya yuko. Melody ya ranje mukazi. Kandi mwana umvikanye mwagombaga kumuha ku gaciro niyo mikino mukayiparika mukayijyamo mubirangije cyangwa ukamubwira uti Melody genda ukore je hari umukino ndi gukina ibyo byari kumvikana Melody ni umuntu yari kubyumva ni umuntu mukuru ariko kuri inshuro ariko maruzi kugira ngo umuntu ahaguruka adakoze ikintu ntabwo Melody ari mu makosa oya ahubwo Dan reka nkubwire Melody yari recording Melody yakoze recording Godfather nkubwire umva nkubwire nukurikirana interview uraza kumva nge narayibonye nifata mu maso ndavuga nti mana nyagasani uyu ni The Beninzi uri kuvuga gutya koko kuri pe yasaba imbabazi bikarangira Ben umva nkubwire da ndabizi neza nti twamukurushaho ubuzari muravukana nkunda Ben nukuri kw'Imana kandi ndabikubwiza ukuri mana nyagasani nkunda bahanzi nyarwanda na Melody uje ubwanje ndabwira ariko azanya amafuti twaza tukayavuga hano wiza kuvuga ngo wenda ngo ibyo ngo bya ibikingo birumvikana oya da ntabwo ibyo turi mu byumvikane nzi neza yuko famiye yanyu muca bugufi mbikurebeyeho mbikuvugiyeho nanabikuvugiyeho Dan muri abantu baca bugufi muri abantu nyine ndabizi neza pe uri kumva ariko kuri inshuro kuri imikino yo muri studio yoyo ntimuze gukina natwe hano nari narabicecetse naranze kubivugaho Imana ishimwe ubwo arimwe mubizanye Umva nkubwire da reka nkubwire aha ndarenganya Muyoboke team ubu yose bajyanye
aba banyamakuru bobo baba bajya kwicuza ibikintazi noneho inkuru zose zanangezeho ngo nabahamagara bari Kigali aba banyamakuru bibicucu buretse gato Brasenge ni bari zeza nuri kuvuka ibyo bintu da tureke ibyo kujya muri studio ubu ngubu je wambwiye yukuri buze kundeba kabone nubwo wabuje kumbaza cyangwa se kumenyesha cyangwa se kumpana invitation y'ubukwe cyangwa se ikiri kintu kikubaza amara numwanya ukaza kureba ngewe Brianne listen to me ukaza kundeba wamara kuza kundeba nge ukicara hari ukanegereza ukarinda utazo utavuganye ngo ni muri PlayStation tutavuganye n'ijambo rimwe baba rirumbwiza kuri ibyo bintu wabyishimira warangiza ukaza no kubyigamba warangiza ukaza no kubyigamba burakiza kwirinda kuza mirinda ndebera cyangwa banditse hano man ngo the best gusaba imbabazi ngo bihindutse kosa ngo bihindutse kosa ngo kuza kwihenura Yego ra. Brianne kamubwira ikintu kimwe. Ambwiye ngo wakoze indirimbo. Umba nkubwire da. Da. Narayikoze ni indirimbo niri. Da. Da. Yeah. Hano mwene nyoko ntabwo yashatse kwihendura muri ya interview. Yego cyangwa hoya. Eh. Okay. Oya buretse. Oya, just come be one. Nagari kubibona. Come be one. Reka tukubwire twa ko kubibona. Kamaze na gukosora ugatyo ya sibyo. Yo ndi kuvuga hano tuba turimo kuvuga the pen. Sibyo nkuko ba. Oya reka tubikore gutya. Kuko nje uzi buriyo ukuntu buriya hari jambo uvuze numva ndumiwe ngo wenda wenda iki ngo wenda wenda ubuhamba bari hakazamuka muyoboke nkamwishishimurira hanga ha cyangwa kasobanuriye Brianne kasobanuriye Brianne wenda araza kubyumva ko nabyo ego ko ego ko ukora indirimbo ukora indirimbo hari vibe imeze gutse umva rero wewe ukora indirimbo n'abantu okay cyaka rero ngiye gutere story sibyo sinagiye gukora indirimbo buretse gatoya none ngiye nagiye gukora indirimbo atari ibintu napanze atari ibintu navuze ngo uyu munsi ndabyukira muri studio ariko bro umwanya nagiye gukora indirimbo sibyo ntago nigeze nagiye gukora indirimbo yari ya rock sibyo nahasanze jamari mikrojeni ntago nigeze ngenda ngo nicare ngo nsange ngo bari bize cyangwa nubwo bari kuba bari bize ngo banyure bro erega ntago twe turi kuvuga yuko the bending ataje ngo baganire nkuko uje ukabivuga ngo ntago yaraje mu busabane mujye mumenya no kuvuga neza ntago na melody nawe yaravuye yavuye buretse ntago na melody nawe yaravuye yavuye aje mu busabane yaraje ariko yako melody yarakodize ariko wamana sa iyi space ndabarahiye sinzi ukuntu biri burangiye ariko nje muri kisi no de ben yavuze nago biri buragira muri mambo ravuga ngo nago yasuzwe melody melody nago biri burangire abantura buretse melody zo bundi yariso yaravuze ati ngewe nuko mvuga ibintu mukagira ngo man umuna akavuga ibintu mukagira ngo ni yaya ndi ngo yavuze ariko de ben ni uruhinja kuburyo ashaka kuvuga melody navuge twese turi ku mihanda man iyo umuntu avuze nundi araza gasubiza biterwa n'uburyo yasubije kandi agasubizanya mu kinyabupfura yaravuze ati nge numvaga yuko akazi kagomba kuza mbere y'imikino Rugose mujye mureka gukinisha abantu nibame nako bose bakoze babona iyo PlayStation turekana PlayStation ubwo nasangura ibize mu bindi bintu mani umuntu niwe wa mbere imana yaremye niyo yabari kuri telefone agomba kugashira kayivaho Sony nanya wiyo mukora yarasabye imbabazi izo mbabazi twara zibonye zari na nziza ajya gitangira gukora ikiganiro ariko akivuga ngo ni iyihe kamera ndeba yego we bamwereke kamera nkuru iri bufatike imburu isi yose ikabyumva sibyo eh ngo murebe cyano kamera ngo rero ngagiye mu buzima bwanjye bisanzwe nkunda PlayStation yego hanyuma rero ngugasobora kuba yaraje ngo nge na zizu ngo hari championat twatangiye kandi tugomba kurangiza kuri kubigira umwana wiyiziye wishakira gukora indirimbo ngo arebe ko hari ikintu bizamugezaho arebe ko hari aho yagera uri kumutera isesemi ngo urimo urakina PlayStation guys nago twakoze twese tubona izo PlayStation Nibyiza ko wenda mwaravukiye mu bakire Imana ibahezagire n'abataravukiye mu bakire natwe turaho nyine turaha turasamye turi kugerageza kuziga ariko turi kugerageza ariko bro na kintu na kimwe cyatuma ngewe nsuzugura umuntu ngo nukweko ngo ndipise ngo none umukino bro umukino ejo zakwe umukino batari bukwishyure cash umukino uri bureke nyuma yisa ukawongera bro none umunigara jangara aradedemba ari kuvuga ubusari kuruka ngo kubana ngo melody ngageza ngo kureva ngo yicara ngo kuri pano ngari kumwe n'abayobozi ngo ari nimvuga ngo bagurindura gahindurirwa buzima bikahambirwe nta soni buriya wirakara oya barakabije ariko murebe ngiri jambo mwa iyi title ariko gori iyi title ari we wese araza akakubwira ngo bimeze gutya kuba yice kuri pano se murabimwubahirara
murabimwubahira cyangwa aho muburazanga hariwe mwagize niwe mwagize agatebuka niwe munyamakosa niwe niki kandi ariwe wakoreye ikosa mana ngewe nange melodie yakoze ibintu bitari byiza nkuko nababwiye ati nituza no tukabivuga kuza kavuga buretse melodie yakoze ikosa ryo kuvuga ngo yaramfasha ramfata ngo yanga kundekura nyamaze the ben yarari maramubwira ati ibi bintu bimeze gutya kuhaje sibyo bimeze gutya kabisongera imbaraga iryo nikosa yakoze natwe turabantu turabyumva kari ikosa ariko bro uraza kuvugira umuntu ngo nago yarashe mu busabane n'indogwe se ko melodie nawe yaturutse yavuye ashe mu busabane urabona muri afite imishinyiko y'ubusabane cyangwa akeneye umufungo ngo busabane azabujyamo ashaje ari kurya record yari yakoze none ikibazo ni none ikibazo kindi yashakaga se niki nyine icyo ashaka kugira umuntu agera kuri level yo gutaha hanyuma the band we yavuze agamije iki Wewe kutiaza kuivu gote ni barabanaka. Ya sabji mbabazi zi. Oya, Dani. Ya sabji mbabazi zi iki. Ya sabji mbabazi zi. Yuko mugenzi we uko yabifashe ego pe urakoze ego pe bibabazi uko mugenzi we yabifashe kwese bibabazi mugenzi we yabifashe ayo magambo yandi yuko ari champion yagombaga gutangira karangiza yongereye hiki ego sha ngo ni yehe kamera ndi kureba mana we melodie yaraje akora record ye nako nabwo umva yaraje akora record ye nako yagombaga kumufasha kiriya kintu cyo nacu yagombaga kumufasha modifaduri hano nushaka wongera usubire muri Oya vraiment. Iki ntaberi ndamukunda. Mana the Ben ndamukunda. Uri kamera dia kana kosano twaza kabivunda. Reka mugire Djihad. The Ben ndamukunda. Uzi kintu ngundira the Ben acha bugufi niyo nabonye. Oya nabana biwabo bose n'uyu dana cha bugufi cyane buri. Niwe mana nabonye umuntu cha bugufi pe ariko kuri no rwose e baba we mbega. Oya hanga aho yarabi. Uzi jambo uzi kintu nahise mbona nkibara kuba niriya interview barabinyohereje ndavuga nti mana nyagasani abandi babajyanama ni ya team yiwe ya mugiri inama Ben konzi ko yitecekeye ubundi Ben yarera tetetse ubundi melodie twara muhindu umusazi muri iyi mihanda urete gato Ben yari tetekeye nta nikintu ashaka kubivugaho yitecekeye ngira ngo ya team yaramubwiye tariko we enda cyahanga hanawe uceceka nkande vuga aho wahere utavuga Beni none uyu munsi vuga ko yavuze ko yivuze ko pamugise rubanda umva njewe nkibona iriya interview navuze ntiyo nti disa sabye mbabazi mana ngiye kumva niyihe kamera ndi kureba noneho haje miriya mikino ndavuga none uyu muntu aba bantu iki kiganiro byibura iki kintu natekereje naravuze ni ubu ngubu aje nyine kugira ngo yerekane yuko melodie we na PlayStation melodie azayina nta kintu byari bivuze abagomba kubanza bagakina imikino noneho yaba nayize nabakayijo akajoininga na wakaza gakina cyangwa akabyihore mana kubera iki umutwe uri kundya mana ndafuye wenda ahantu twatangiriye ari dufite ama interview atatu ubu nubu extra wivuga turi kuri iriya mikino yo muri studio ariko niyo bayizana niyo kubera yuko melodie iyo debe nakomeza kwisesekera byari kumufasha DJ Bria buretse wumbe kugira ngo wenda abanga Djihad ihanga nabandi wenda bari kuvuga nakantu gato cyane n'utuntu tw'amasegonda nk'atatu oya nk'atanu kugira ngo wumve ikintu bimeze sibyo wumve ingi breaking news ubonanye nabaye nabande ka breaking news ni gato mwihanga uri na Deben mu TV STN backstage oya ai tanyame ariko No, Eh, on fire. Dobes. Ira kane yumvira. Ntabwo wabyumvise sibe. Giha wabaye buretse gato. Agiri ikintu cyangwa bibira kubaza kugiraho I even before that none of your Mariko bus ahari ambabarire sinzi kamera na arebi yariyo. Ndiko.
ambabarira nimba namuhamagaye aka nibaza ko ashobora kuba yaraje ibaze ngo nimba naramuhamagaye no ashobora kuba yaraje nge na zizi twatangiye shampiyona tugomba kurangiza wow Nakanga no agahita haza akanyima ya mihangane na Brianne umva matadi nimba ari matadi y'ubuzima bwo bintu banze kuvuga reka uvuka numero bya musubije bure ntago yabeshye mirongo irindwi kwija njewe ndebe nyarumyeho abantu be njewe nora nyivugishiriza njewe boro bwa genda ngo bwa gaciro kanini cyane nk'umuntu mukuru ntago muruta ariko nk'umuntu mukuru ntago ntekereza ko imikino burya iza mbere y'imirimo nubwo ntekereza mu gakari umunyarwanda nubwo ndagiraga koko tukumvikana gahoro ibyabanebwe byo warabivuze kuriya mubyeyi ari umunyarwanda wala akuzi n'umukuraje aracyari umukino oya je no ntabwo naba proud yo kuvuga umuntu arakinnye hari kuba akazi ntabwo naba proud yo kuvuga ibyo biboro nanagira ngo nyine mutemo neza anabyumve neza burya cyokoza pe nanjye ntabwo naba proud rwose cyo kuvuga ngo nari ndi muri game rwose niba kuko umuntu yitwaje umwanya afite nuko ntakoresheje transfer ndanakwemera ndanakubaha sana ariko ujya ukorwe mu mikino yuhu nibyo ari uburetse gato yamubwiye nabi melodi n'umutindi ureka mumpa ijambo komeretsa natwe turamukomere nuge hantu bagamira ngo singira ngo singire nte nuge hantu bagamira nta hantu ndi bubogamire hantu ndi bubogamire mu nyumvi ntabwo beni nigeze mugira marayika mu ntega matwi mu nyumve neza turakumva urakumva matwi mu nyumve neza giha mumva aho ndumva nimba bago bintu ntabwo mbizi erega ibintu nyirabayazana wabyo ni Madebeat Madebeat wewe bimuvuga kiriya kigorye niwe uyuzana amatipe yahahije akazana kabiri akabishira kumwe nibi niwe ni wazo yakabuze reka no mwumve neza mu ntega matwi mu nyumve njya nyumva neza The Benny iyo situation yabayeho melodie yaje kumureba siko bimeze cyane bari nawe bamuhamagaye tugende gakeya The Benny ntabwo yitwaye neza urakoze tugende gakeya Munyumve amatwi munyumve The Benny ntabwo yitwaye neza yego ariyo mpamvu yagiye imbere ya kamera mwe muri gushaka gutwara uko mubyumva akajya imbere ya kamera sibyo agafata umwanya wo gusaba imbabazi n'ibyagenze neza ni ukuvuga ngo ikosa ryabayeho nyiri kurikora sibyo atarabaniye mugenzi we yaciye bugufi arisabira imbabazi turi kubyumvikana yego nyuma yo gusaba imbabazi uburyo yasabye imbabazi yasobanuye ikibazo uko cyagenze urabona iyo wakoze ikosa usobanura icyatumye iryo kosa ribaho nukuvuga ntabwo The Benny yari kuvuga ntabwo yari kuza hariya mwe ntabwo yari kuza aravuga ati melodie naramutemushye yaje kundeba ndamusuzugura oya ntabwo ari uko yakagombye kubivuga ariko yakagombye urakoze uretse gato tugenda reka tugiye kurangiza mwampaye ijambo nasabye ijambo nacecetse umwanya muremure kanyamba ari hano ndamubonye noneho tukumvikana ikintu kimwe ako kantu kabayeho The Benny kuba yafashe umwanya akavuga ati mu bihe byahise
umuvandimwe ibyabaye sinabigambiriye sibyo DJ Brian sibyo yego yego umuntu unwa fanta abanwa byeri abanwa agahiye iyo babonye umuntu uri kunwa orange baramuseka bakavuga ati bishoboka gute kushobora kurara mu kabari uri kunwa orange imitima yacu n'imyumvire yacu nibyo dukunda biratandukanye arewe tugende gakeya tugende gakeya tugende ariko twahuriye mu ariko kucyuhuje ibyo kuba bya mukabari n'imikino uburate gatoya reka twumvere kangaragize mwampaye ijambo angana ngari ikiganiro navuze ngo abantu hano baraza kubyumva no kuvuga ngo rikaze nkubwira uribuka na message Brian eh ngo iki ndagi eh ntugire kibazo so icyo cyacu kubaye oya tugende gakeya jiha twamaze kugera urukumva mwebwe muracyari mu biryogo ariko twamaze kugera we uretse gato twamaze kugera mu kizozo wugiye wi utangiye kugenda twamaze kugera ubu ngubu dusigaye ugira gucyo karambika gucyo ugahura n'umwana ugahura n'umwana utarigeza nyagirwa urumva ugira gucyo ugahura n'umwana w'umuzungu agakubita imisatsi kuri ya gangura ati hi so muzungu ihagara tugiye kurangiza ntabwo ni bitwara umwanya murebe yego yego twibuke ko kwibukiranye noneho n'ikintu kiri kumbabaza muri gufata debeni mugafata debeni waririmbye amayobera na ya ndirimbo kera debeni wandi wa kera wambaye kagakagutura kagakaga none urashaka ko dufata nde mufata debeni uretse gato mufata debeni nabwo mugiye vanga ngiye kwasemura nti muntu ki mufata debeni umaze imyaka 10 na urimo kunyumva turabyumva rwose turanabiza debeni wamaze kuba umunyamerika The Ben ya Jim muri America ari addicted na tugende gato uretse gato uretse gato mwemuretse gato uretse dane mumbabare ngiye kurangiza nago game yazi ngiye kurangiza mubanze mu nyumve mubanze mu nyumve yo turakumva mubanze mu nyumve sibyo ntabwo impamvu muvuze muri America ni iyihe sibyo hari kintu abantu bagomba kumva hano abantu baba addicted na ziri ya Jim ndakubwira impamvu ndababwira impamvu Brian Imamu yiki. Imamu addicted na ziri ya gemu ni yingiyi. Urimo kunyumva? Ee, muri weekend iyo umuntu avuye mu kazi muri uburetse gato. Aha ngaha nababwiye. Uburetse gato. Aha ngaha ikibabaje mwebwe aho ngaho murinda kuva mu kazi. Umunyamerika n'umunyakano. Mwihangane gato. Ni ukuvuga ngo izi game ku bantu ni byiza cyane ko avuye mu Rwanda zikunda ariko no kugira muri America muri weekend. Yaraba addicted. Uburetse gato. Jana ko cyakoze mutwishinge ibyo bintu ngiye kurangiza ijambo ryanje. Tugaruke noneho. Yego pe. Tugaruke kuri point ya nyayo. Kuba peni. Nge ikintu cy'ambere nagayeho de beni cy'ambere na mugayeho. Urimo kunyumva? Beni ikintu kiri kumbabaza kurusha ibindi. Nuko najya mvugana no muze kuma nimero ya de beni ndamwandikira nubwo ntekereza ko atanansubiza ariko muze kuma nimero yenda mwandikira. Umva ikintu kibabaje kurusha ibindi cyambabaje kurusha ibindi. De beni Djihad ubikomoje uravuga ngo timu ya de beni ari kumwe nawe kiragiye. De Beni ntabwo yagombaga gusaba ziriya mbabazi mu ruhame urakoze yakoze ikosa rikomeye impamvu ni iyi uretse gato reka tunarishingireho reka tunarishingireho urakoze kubonyoza Djihad we mana jambaye ngiye kumwe nawe gusoza ihangane gatoya ngiye gusoza impamvu ntabwo ari uko gusaba imbabazi haragira ku ruhande rumwe ku bantu bumva bashobora kumva De Beni aya masaha ibintu De Beni yakoze byari bikwiye oya uretse gato gutinye kumanza unyumve ibintu de Beni yakoze no gusaba imbabazi mu ruhame hariya ugerageze kunyumva giha ku bantu bafite umutima nama ku bantu bazi akamaro k'imbabazi no guca bugufi ugashaka gushyira umucyo ahantu hari icyasha de Beni yabaye imfura byari bikwiye rega amatwi tugende gake uburetse gato ku bantu urukunyumva babari jogo urukumva Baba sama bafite ama YouTube hano bakanuye amaso ngo babone negati bafata ikintu bagitwistinge bagicuragurike De Beni ntabwo yagombaga gukora ziya kosa hari umuntu bita Mike uri hariya umwangurunuka uri bumubona akagenda akabyubaka akabigira kundi ndavuga ibintu mazina yabyo reka kuvaza ikintu kimwe De Beni tuvuga ibinyabintu Mike we muvuga
uburetse gato ibi bintu none umuntu muzumuntu umuntu biri inyuma Mike yabwiye Bruce Melody ati ubonye noneho inkoni yo kumukubitisha uyu ariko ni wewe ariko yayiciriye The Ben yayiciriye nibyo navuze nkigera hanga niyo mpavuka The Ben yiciriye inkoni ariko ikintu kimara na habe hamwe rero bayimutsibure uburetse gato abantu ndi kugaya Bruce Melody rero muhumve ngiye kurangiza nabandi bavuga mana nkunda The Ben ibyo yakoze simbi kigikiye ubudano ikosa The Ben yakoze uburetse gato yakubwire ikaze umbere cyangiye kurangiza ngiye kurangiza ariko se gihatse ari kuniga n'inkari Jiha umvikosa ryabayeho kuri The Ben. Erega sawe twatinze gukora space dufite ibintu bya umutwero nda kudusadukana. Erega dufite ibintu byinshi twembe. Uburetse gato. Brian, n'ukuvuga ngo ariko unyemerere Mike tumurambika hanga. Uburetse gato. Jiha ndako nijya kuvuga kuri Mike. Nzasaba urwego harya bajya nzasaba. Nke uzampamagare nakagahushya ku kazi. Ntega matwi. Nukuvuga ngo uretse gato reka nkubwire transaction zose zirenga miliyoni 80 zo muri covid nzarambika hasi dukomeze ku mikino y'abana babakire bafite bafite baba ya addicted miliyoni 500 imodoka miliyoni 300 dukomeze n'abadi dukomeze n'abana bo mubakire dusubire mu bana bo mubakire ibingi bimwe mu biretse gato ntabwo buriya rekanze nkubwire yabwiye umuntu ngo ntabwo nagana iyi space nzayikora Godfather iyi space nzayikora mu bana bumubakire no wowe usembuye iyi space ndayikorera Kigali kandi iyi space ndayikorera Kigali kandi utemerewe kugera Kigali we ngo yaravuze ngo reka ngora ngo dufate ngo ntabwaze mu Rwanda kuhavuye aragaruka so tubiretse tubiretse gato tugende gakeya so tugaruke kuri ikintu kimwe cyababaje kuri Bruce Melody n'iki ngiki Bruce Melody ababaje n'abantu bose muri rusenge nta erega ntanjye bira bintu byarambabaje giha umva ikintu cyababaje n'iki ngiki tubyumve sibyo ikosa Bruce ntabwo bidatangaje kubona aya masaha ikosa umuntu yasabiye imbabazi muri kuryita ikosa kandi yakiye gufaka risabira imbabazi kandi nawe ubwa ubwiye ngo ibyo ntabwo muraza kwisobanurira uretse gato iko turagusobanurira frame turagusobanurira melody iyi interview yakoze nyuma amunyega yitwa amunyega uretse gato nuko uvuga ngo Bruce Melody yimye The Ben imbabazi nanjye ntazo namuha uzi nsabwe uretse gato yatukira aho ngaho rero yewe nuko uvuga ngo ikosa ndi gushinja The Ben nuko atamenye umuntu agiye gusaba imbabazi nige cyo kugusaba nawe kuzimusabira urakoze The Ben uretse gato impamvu yakiriye ndarangije nsigaje nk'amasegonda The Ben ihangane mu cuti yanjye ntabwo ikibazo ari Bruce Melody urimo kunyumva nani shondoro keta aratati nkuri yo kubikisha The Ben yarayibonye ninde wayiciriye ni The Ben cece kare urakoze cyane uretse gato tugende gake mumbwirire The Ben ko mukazana Mike ariko inkoni yaciye nahame hamwe bayimukoni tukazana Mike uyu Mike bagira ngo numwenda hamwe na The Ben bagira ngo barongora umugoro umwe oya Mike we wimuvuga ni uri inyuma y'ibi bintu ni we muntu waterese Madebeat ngo ibintu abishyire hanze uretse gato ubundi Mike ko akora mu nzego za leta ko akora muri ministeri Mike ni gatiki Mike ni uri inyuma y'ibi bintu byose nkibaza Mike nguwo irubavu yagiye gukubitisha umwana aramukubita araraba Mike yarahari Mike ngaya ama video y'Burundi basinze Mike ko ari umuntu ukora mu nzego za leta yavuye muri aka kajagari akava muri aya matiko nakora muri RBC se mu kigo cy'ubuzima aragira ngo ajye abavura ne uheruka ryari RBC ibya RBC bivemo ntabwo ajye ariko se ndaje ngo rizibwa akora ariko se urakoze ngirira vu mwambabariye Mike rega niwe motere w'ibingibi ndabizi ko ari we oya Mike reka tumuveho niwe motere nitubona tuzanabona na chambrayeri bareke okay sawa reka tuvuyeyo ugome mu bana babakire tugaruka kuri baba addicted no gukina ibyo bya bagahinda mu gihe kimwe uretse gato icyo ndi ariko maca kwanza wabikoze ko sha wabiko manuka
umva nanjye nda addicted ku mafaranga hagira umuntu mpa amafaranga nabaye addicted numara kohereza amafaranga kuri cash app wambeshe uragarukana nongere ngo gusubize ku hosto ubundi eh akukana sheri bubu cyangwa godfat bueno hano wabeshe amafaranga kuri cash app tumuka manuka uretse no kuyikwambura nda kumanuye giha nani bambira abantu baraha ko nanjye nabaye addicted ku mafaranga buriya zamuka hano gatafati uko asinyogere umva nani Wenu ngwe hagati yanjye na Djihad. Eh. Umva na Djihad rwa. Djihad cyo kigirwa mana cyane. Mama we. So go. Butura. Umva rero kandi ko ikintu ndi kuvuga kimwe n'iki ngiki. Ubundi ibi bintu erega dumba ni wagiye cyakano kantara kazana ko kwa Debe n'abantu byari kigano biri normal byari kugira. Dumba ni wagiye. Ndakubwiye ngo nuko agiye nkunda Ben nari nanze kukazana nakabonye rugikubita. Warakabonye nti waga dumba yaragira gakira kazana. Reko kukazana Ben banumva nta kintu cyamushyira mu mihanda ariko Ben ni imfura. Kanze nkubwire Brian. Nawe giye ngiye gukoza. Ni imfura cyane. Umva makuru mfite. Ni imfura. De Ben yaramaze imfura. De Ben. De Ben yaramaze iminsi ngayo ngo mu masengesho. Urumva ngo ari muri priere. Araza. Bya bintu byose araza ngo aje kumeneka urameneka imbere ubwo mwuka ya mumutumyeho nyine no urashaka kuzana uraza kuzana mwuka wera imbere ya coach Gayere koko uraje kuzana umwuka wera ngo uje gusaba imbabazi imbere ya Mike kwa Dagon warangiza ukaza icyo ndi kunenga first of all turamaza twihanganisha Bruce Melody urugendo rwo kugira ngo abe uwari we yaragiye ahura n'ibisitaza nk'ibi ngibi niba The Ben yaramukinye ho presto hari nabandi bakoreye n'ibirenze ibi ireka kuba kizina biragora ibi ngibi tubyemere Bruce Melody we turamuzi ni munyakazi he's a fighter yabonda ariko nawe timu yiwe mukure muri ya mihanda ya YouTube rwose yicare nk'umuhanda oya nta uretse mubwire ikintu kimwe rekaze mubwire ikintu kimwe Bruce Melody yamwitegereje muri iyi minsi sibyo rekaze mubwire Ntabwo nshaka gushyiraho comment njye ntabwo namuvugira nimba mfite icyo kumugiraho inama urumva hari umuntu wambaye niba nimero barampaye ariye bose ura nimero niyubusi ya gasuku umuntu wasanga ntajya nandikira gasuku kaba nzo kwambwira nimero ngo umuntu wayimuye ngo yahawe na gasuku wasanga atari unsubiza my brother so tugende gake so ahangaye icyo nshatse kuvuga ni iki ngiki ikintu uri kunenga kuri Bruce Melody ndamaze mbere yo kumunenga manze mwihanganishe kwihohoterwa yakorewe tubyumvikane yakorewe nande yakorewe nande no yakorewe n'urugendo uretse gato ihohoterwa yakorewe nande uretse gato yakorewe n'urugendo rwo kumenyekana reka dufate mu rugendo twamaze kumva ho yakandagiye uru rugendo none se ari subira inyuma gato uretse gato utugiye kuvuga ibyo ibi ndakuzi wigize sakura Kuki utari kumva ko The Ben hari yasuzuguye melodi mu mikino? Yamusabye imbabazi ntabwo yamusabye imbabazi my friend. Ntabwo ari kuri abasaba imbabazi hano. Ntabwo ari kuri abasaba imbabazi. Ojya mu ngomuri kano ntabwo ari muri Amerika. None se buriya muri kase cyangwa yaciye inkoni. Inkoni The Ben yaciye yitutiye mu ishyamba ntazi aho yarikuye yoherejwe yo na Nokujana na Alexi Muyoboke. N'abandi bajyanama be. Nahamwe hamwe inkoni barayimutsibura mpaka kimurenga. Umva tugende gakeya ntacyo bamutwara. Ubundi ikosa The Ben yakoze amakosa abiri ndarangije yakoze amakosa abiri yakoze ikosa ryo gutenguha Medi uretse gato Medi nkora mutima urongeye uraje uretse gato aba bagabo uko ari babiri bari baragiranye ndagusobanurira reka ubyumve aba bagabo uko ari babiri bari baragiranye agreement igira itya niba tuvuga neza badushima tuzaceceke niba tuvuga batwesura batuvuga nabi tuzaceceke siko babayeho niko twari tubaze yego The Ben igashiga yamushiguye akajya imbere y'itangazamakuru kuvuga avuga ibi bintu yabitangiye byari si bantu bajyana muri wese ba Muyoboke ntabwo ari Muyoboke ibi ngenda bishinja Ben muto tugende so rero Ben muto ninde Ben none se ntuzi ko izina rye nta wundi muntu ugiye kujya ryibaruzaho kose mwagiye murego ibintu byo kumwagiye kuba papa ngo agomba kubana n'umuntu wese ndasoje kansoreze kuri aka kantu Melody ndamwihanganisha kuri iyo nzira y'umusaraba yanyuzemo akagera nawe wamukinira wo presto icyo ni kimwe urakoze hanyuma nkongera nkagaruka Bruce Melody nkamunenga kuri iki kintu Melody umurenza wera ibijumba ikintu wagombaga gukora The Ben ibyabaye byose wiba umutindi hano Bruce Melody yabaye umutindi ariko uzi neza ko Melody aho yahereye avuga reka nyine mbivuge no kuvuga yari yatetse nawe yari yarababaye erega Godfrey wahereye kare tubeshya ngo ugiye gusoza kuvuga kuri kakore kuri kakantu nyine ntimuvugire ngo reka mu kutamumva
uburese gato nukuvuga ngo Djihad ni urukubyumva murete munyumve sibyo ndabyumva cyane ufite ukuntu byatangiye tubiheri muzi turiba ni impamvu Djihad yaje kuvuga n'icyamuteye kuvuga umva nkubwire umva nkubwire Godfa uburese gato nubwo ikintu turi gupfa ikintu gupfa uburese gato maze unyumve uranyumva neza kandi uraza gusobanukirwa nukuvuga ngo Mike yagiye gushaka ntuza Madebeat urukunyumva aravuga ati zura kaboze ikibyabaye muri studio code Ben urabyibuka na yamajwi yaje kukwihera ari umwirasi uburese gato ejo bundi uyu Madebeat oya ejo bundi Madebeat yatanze ikiganiro niwe wazuye akaboze ntabwo ntimuzi imva n'ivano y'ibi bintu noneho Madebeat amaze kuza kugusebya The Ben avuga ko The Ben yasuzuguye Bruce Melody akimara kubirambika hanze ibi ngibi byari mu mitima ibiri mu mutima wa The Ben n'umutima wande wa Bruce Melody babiziranyeho ariko uyu producer utagira ibanga nani Madebeat akimara gukorana na boss we uriya bamwatsimiga bane bakayiha ubundi Mike nani 155 AM ya Madebeat bamwambuye imigabane bakayihereza uyu Mike barayimwambuye bayiha Mike niba ari kumuteta ngo yimusubize Mike aragenda afata Madebeat baravuga ati kuba yaramusuzuguye ibyo bintu bishyire hanze The Ben asebe munyumve neza ahantu ibintu byavuye mwe muri kubifatira hano byavuye bikimara kugenda uko Madebeat akimara kubishyira hanze Melody abikoraho comment ari muri Kenya ari muri Kenya yari ari hehe abikizeho comment munyumve neza abikizeho comment ariko muri za brages ari guseka abikizeho comment The Ben bimugeraho urukunyumva The Ben bimugezeho sinzi uburese gato The Ben bimugezeho aravuga ati no ibi bintu byarabaye kandi ntabwo nabandi mubandimwe ntabwo uri kunyumva nge ndimo ndabumva Djihad ntabwo uri kunyumva Djihad kamumanure muzamure Djihad ntabwo uri kunyumva Djihad wi ngiri kunyumva ariko namumanuye kanongere muzamure okay none saransubiza gute atari kunyumva Djihad uri kunyumva aho hasi ngaho zamuka ubu ngubu uranyumva ni ikibazo cya network buriya zamuka diha noneho unyumve neza Brianne barangije The Ben aravuga ati no ibi bintu kuba ibyo bavuze nta kinyoma kirimo byarabaye nk'umuntu ufite umutima nama w'umugabo sibyo I have to apologize ku muvandimwe niba n'aya makimbirane abaho n'ibi bintu numva ariho muzi wabyo kubera iki ntasaba imbabazi umuvandimwe bikarangira nk'abana mu mahoro Shazira na garimba bazi imana y'umuntu. The Ben akibera itangaza makuru. Ese Djihad afite muzamuri wo turi niba bikunda. Urukunyumva Brianne. The Ben jewe gusese ngo ntambwa sanye maze atazisabye. Icyo tureba kimwe cyo nuko yagiye agasaba imbabazi imbere ya kamera. Bruce Melody yari kuziza imbabazi yarangiza akaza yarangiza izi imbabazi bamusabye akagira ngo yuhu. Byari bikwiye. Akamwita umunebwe mu magambo atarambuye uvamo akabifata akayigira inkora mukubitisha to be honest Brianne umuntu amusabye agiye hari imbere kamera avuga ati muvandi reka nkubwire ngo arabaye uretse gato kwese imbabazi umva zira ntaga ari imbabazi ziriya simba bazi pe nuko imana ntaga ziriya ntaga ari imbabazi ziriya niwe gushaka nkuko uri kuvuga ngo Melody ya munyeza ari bari kumunyega kumwishima aho sinzi ukuntu ndi bubivuge ukuri kubivuga ngo yamunyeze niba yamunyeze no uwo nawe The Ben nago yaje zira naga ari imbabazi zira no gushaka kwereka umuntu yuko wherever ariho ari ibindi bintu ari umuntu nyine ukunda ge ariko se wari kugira ngo imbabazi zimusabe muri ubukuru yaba rusaba imbabazi yari kuzimusaba reka aho bwizi kuri kugira imbabazi yari kwishyira mu nyandiko yego oyaha yari kuvuga ati nabonye ibyo Brice yavuzeho ko atishimiye ko tutigeze tubonana nsabye imbabazi kuba tutarigeze tubonana wenda kubwa ibyo narindimo nsabye imbabazi ko nta muntu ari kumenya ibyo bintu yararimo umuntu abari mu bintu byinshi umuntu abari bize mu bintu bitandukanye yari kuvuga ati rwose nsabye imbabazi kubera yuko tutigeze tubonana ambabarira uburyo yabifashemo musabye imbabazi bro full stop umuntu akamenya yuko umusabye imbabazi agacirika ariko guhita yongeraho ngo iki ni yabyibuze avuga ati njyewe yasanze ndi gukina PlayStation nyine yasanze ndi ariko man uzi kubanza ugatanga umwitangirizwa ngo njye nkunda PlayStation
no yaravuze ngo uburetse gato yarabivuze mana yarabivuze ariko zereka nkubaza ikintu kimwe ubundi ubundi reka tuvuze kamwe zitahanye icyo giye Bruce Melody yari ku ruhe rwego The Ben yari ku ruhe rwego aramaze aramaze Bruce Melody yari uburetse gato Bruce kiriya giye Bruce Melody yarameze nka dori mbogo yari mu akamwe barahari cyane ntabahanzi baza birirwa bamaze imyaka n'imyaka ariko nibasanga ari gukina game yego bara yego birashoboka cyane none se Bruce Melody n'urwego rwa DBN kuburyo nibaze hari waje gu complaining erega twa turavuga ibya sose tukabimenye iyo baceceka nitwari kuzapfa tubimenye ehe rero kubivuga kumera ko twabyumvise abo bahanzi bajya kureba Melody rero niba mubone nabo nibivuva babo baje bazaza hano ku mihanda babitubwire tuzaza rero uretse gato no twabimenye twabimenye tubibwiwe nande mwamenye mubibwiwe nande Ego barabyivugiye. Mwabimenye uburetse gato. Mwabimenye uwasuzuguye urukunyumva. Aje kwisegura. Yaje kwisegura kwera ko Melody ya complaining. Yarabutize. Eh, ambwizo kuri. Bria umva ikosa. Je wanarinzi ko ari buvuge ko ko kigari ya mutahe muri tanga. Ese n'ubazi ikintu kimwe uburetse gato. Uburetse gato. Rero mubazi ikintu kimwe Djihad. Kuri Melody. Djihad reka mbaze ikintu kimwe ihangane gato yambaze uyu mugabo ikintu kimwe Brianne na Djihad mbaze ikintu kimwe tubaze ari ugusuzugura Bruce Melody sibyo no gufata food yetu bakayambura umwana bakayigira yabo ni keke babaje kurusha ikindi ese ugiye he kutari no kuvuga se ko bigeze no kumuta muri Tanzania ibyo byo ntagasuzuguro karenzaho inde batari muri Tanzania Urakoze narenzaho iki ubwo ndazibye Ibyo n'ikinyafu bayita bayikoze ibyo twirijya uwo Roskanuri muravuga iyaba uyu munota atari muri 155 na umuntu ari kuzapfumenye fude twanabyo bifude twa bya Roskanana 155 nayo ni inyibano ntibayibye iramaze njyewe ninza nka kwiba godfa ninza nka gutera injuga ninza nka gutera injuga ugakura mu mufuka amafaranga ukayama uzavuga ngo ndakwibye nzaba nkwibishije umutwe wanjye eh okay nago meze nk'umuntu waje gukora mu none seka nkobaze ibyo uyu munota none se bende yakoze mu mufuka wandi w'umwafrika tubivuyeho se tujye muri Tanzania uburetse gato ahanga hatwumvikana urubanza turukegurika Melody ifitiye ubwenge uyifitiye ubwenge bw'imihanda kandi nibwo budutunze Melody niki uburetse gato Melody niki rihahira ariko ahanga hayasebanyije Oya reka ahubwo The Ben nawe ibyo bintu byawe eh harya ngo yagiye muri America ngo yifatiye ikosa ya yagiye ara dictate none nzagera muri America ryari